nuko gayita yankubita ikivide avuga ko mutwaye umushari wiwe umugabo birangije kandi nari mugure yakantu yarambwiye ati wanguriye akantu ko mbona ufite amafaranga mugura kuko nta mutima mubi nta myaka urabizi ukakungumani turakara cyane ariko njye nta mpamvu yo kumuhotera ariko kugira ngo umuhemukire namugira gute namubwiza ukuri urabizi ko turi abagome nanze kumuhemukira nawe kuhita afata mutungo atabona nta mafaranga nari mbuze nta ntama byagenze bite byagenze gutya urabona yuko njye naje nyuze aha ngaha ndi kuri moto sekerite warangambwira ati njyewe mfite amafaranga ngomba kumugurira akantu birangije ndamugurira ibyuma bitatu birangije arasinze none arambwiye ati mabuje araje urumva birangije arambwiye ati sohoka aransohora ku ngufu azana n'ivide rya ya pirimusi ahantu bitanu ku gahanga urabibona ikimenyesho urakibona kwa cyibuno cyaha guca nicyo ankubise ikindi kiranyanyagira birangije arahita aragenda yinjira mu gipangu barakinga sinzi bamucishije menyace mu gapangu kahariya ikomeza muhanda ni bande bamuhacishije basa nose bantu urimo kino gipangu yashakaga ko muryamana byari bimeze bityo namuguriye birangije abona mabuja waraje arangije ahita avuga ati wowe uri kungurira inzoga ariko mabuja araje yanyirukana birangije ahita nsohora ku ngufu yankubita ivide umukobwa wari urimo hano wambaye ikote ry'umutuku yankubise ivide ahantu ho kuganga birangije njye ndigira hariya kwicara hariya ndicara ndituriza mbona abanyamakuru baraje ntabwo nari nzi iyo bavuye ndicarira nari nzi ko biri butuze nk'itahira nta kibazo mvuze iki ndashaka ko wamvuze kandi hano hari n'umuntu wo mu gipango kwa mukuru wanjye nta mpamvu yo kugenda avuga ko njye bamenaguye bankubitaguye mumvuze nyirenge nta mpamvu yo kutanjye ifite ibigomo urumva kandi njyewe nari nyuze aho ngaho afite ibihumbi 15 mugurira inzoga ibyuma yambwiye ko akunda ibyuma ndamuguriye ibyuma bibiri mugurira cya gatatu sigaranye ibihumbi 8 nta nayabereka urumva wari ufite amafaranga angahe nari mfite 15 uno musekirite mwari mumenyeranye yari sheri wanjye yari sheri wawe wamusangaga muri hano maloji njye namusangaga hano hanze ngarinda ahantu ntabwo nari mbizi byabaye saa ngahe byabaye saa yine uwo yari yanyweye ibyuma bingahe nka bitatu wowe wanyweye bingahe njye nta cyuma nanyweye ahubwo njye bamuhoteye ndarakara urabizi ukakungumani turakara cyane ariko njye nta mpamvu yo kumuhotera ariko kugira ngo umuhemukire namugira gute namubwiza ukuri urabizi ko turi abagome nanze kumuhemukira nawe kuhita afata mutungo atabona nta mafaranga nari mbuze nta ntama urumva namuhemukira mumaze kuryamana kangana nta narimwe kandi ari sheri ni sheri wanjye ariko nta narimwe njye wamvuze nta kibazo ni nyira ibihumbi 10 aba ari byo bama nari binifashishe amafaranga nabagure yose birahagije nitwa Ingabire Chantage exotic w'akagari ka Rwezamenyo kabiri mu kagari ka Rwezamenyo ya kabiri ni hamwe mu hakunze kugaragara indaya nyinshi ni iki muri gukora kugira ngo murwanye ibintu by'uburaya n'urugomo rukunze kugaragara rurangwa n'indaya n'abazigana bose murakoze cyane kagari ka Rwezamenyo ya kabiri ndibwira neza ko atari ahantu twavuga ko hakunze kuba indaya nyinshi kuko ukurikiranye ntago twavuga ngo hari ahantu dufite abantu bicuruza cyane ko umuntu wicuruza ari bo witwa indaya nta hantu dufite twavuga ngo hari ahantu hatuye abantu bicuruza twite indaya ahubwo Rwezamenyo ya kabiri cyane umudugudu w'amahoro hari karitsiye igizwe n'amaroji n'amagest house menshi ariko abagana aho ayo magest house n'amaroji bose ntitwabita ko ari indaya kuko ni amacumbi acumbikira abantu batandukanye ariko n'inzuri indaya ziba zahategeye ari indaya rero ziba zaje kwicuruza reka mbivuge uko nguko buri muntu wese waje kwicuruza witwa indaya cyangwa se indangamirwa twebwe niko tubita ntabwo tubita indaya icyo gihe iyo byagaragaye ko ateje umutekano muke tuba dufite inzego z'umutekano ziradufasha gukemura icyo kibazo
cy'umutekano muke watejwe ariko iyo bari abantu bagenda n'ubundi bari abantu bagenda nk'abandi bose basa n'abandi ntiwamenya gutandukanya indangamirwa n'umuturage we usanzwe urugomo rwabaye hanga kuri guest house rubaye mu masaha mu gitondo saa tatu kugeza aya masaha aho tukimenyeye dusanze ari ikibazo cy'umwana w'umukobwa wahohotewe agakomeretswa yahohotewe nande amakuru avuga yuko ari umusekirite wo kuri guest house hanyuma mwagikemuye mute twebweho tumenyeye ikibazo turaje dusanga umusekirite adahari cyane namwe nk'uko mubibona dusanze nta musekirite uhari tuhasanga uwo mwana w'umukobwa ufite ikibazo tugerageza kumva ikibazo uko cyatangiye n'uko cyagenze ibigaragara byo twebwe ntabwo twabasha kugikemura none ahangaha ngo tuvuge ngo umusekirite turamugenza gutya kandi tutamubona tugerageje gukemura ikibazo cyihutirwa cy'umuturage wari uri kuvirirana avira amaraso ahangaha tumubajije uko twamufasha gukemura ikibazo cye atubwiye ko icyo yifuza ari uko yavuzwa kandi natwe niko twabibonaga ko cyihutirwa ari ukubanza kuvuza umuntu no kumugeza kwa muganga akabasha gutanga ikirego mu zindi nzego zifitiye ububasha ni iki muri gukora kugira ngo indaya cyangwa abo mwitamwe indangamirwa zikunze guhagarara hano nijoro zihacika icyo dukora twebwe ni ukaza umutekano w'aha hantu urimo kubona hagati y'aya maroti tukaza umutekano ikindi gikurikira ni uko nabo tubashije kubona cyane ko ari abandi bava mu yindi mirenge baza gutegera ahangaha twebwe icyo dukora ni ugukaza umutekano w'umurenge wacu kuko ntibatuye aha ahubwo baturuka mu yindi mirenge duhanye imbibi ni ugukaza umutekano w'ahangaha no kugira inama cyane cyane abafite aya maroji n'ama guest house baza bari kugana kugira ngo nabo ubwabo badufashe gukaza umutekano waho no gushyiraho kamera urabona ko hirya ni nk'ari kamera kugira zibafashe nabo gukurikirana umutekano w'aha hantu dufatanyije twese cyane cyane tubagira inama kandi ni n'itegeko hano muri uyu murenge wa Rwesa amenye ko buri muntu wese ufite lodge cyangwa guest house agomba kuba afite kamera zidufasha gukurikirana natwe umutekano ubera aha ngaha muri aya marodi yabo.